Hello, hello, ni Sikoswa Kabi. Umunsi ku wundi wabasezeranyije ko ibidakwiye byose nta na kimwe kivuyemo, nimbibona nzabivuga. Nzabivuga. Nje kubabwira uyu munsi ibintu by'abasore banga urunuka ku bakobwa bagiye kujyana muri relationship cyangwa bagiye gukundana. Umukobwa, ndagira nkubwize ukuri, umusore wese muhuye agira ngo mujye muri relationship, niba ushaka ko agenda biri direct, byihuse cyane, uzamuguze amafaranga, uzamusaba amafaranga, ahita abona ko uri inzererezi direct, ahita abona ko uri inzererezi, ahita abona ko uri imbobo ya yindi itorotse iwawa, umukobwa udafite indangagaciro. Nicyo kintu ahita akubonamo. Ahita abona ko umeze nk'imbeba bita inkaragatabyayi. Imbeba irya, ikarya ibiti, ikarya amabuye, nawe ku buryo ikurya iyo uri umuntu. Nk'abantu bazifite ari nyinshi mu nzu rwose, ziranakurya izo mbeba. Rero niko umusore ahita agufata nk'umukobwa uri aho w'inzererezi. Ushobora kuba ubikora utanabizi. Utabizi ntabwo murenganya, ariko ni isomo, mubyige, mubimenye. Nta basore bakunda abakobwa basabiriza, n'igisa nabyo bacyanga urunuka. Abasore bakunda umukobwa wihagararaho, umukobwa wigira, umukobwa umwereka yuko yigize kwa umukobwa nyine ufite uko abayeho, pana umuntu umeze nka parasite. Urumva, nicyo abasore bakunda. Bakunda umukobwa nyine babona nyine wihagazeho tu. Ntabwo bakunda umukobwa usabiriza. Umukobwa basabiriza n'igisa nacyo abasore bacyanga urunuka. Inama rero nje kubagira, mwa bakobwa, utazatuma umusore ari gucishamo, utazatuma abona côté faible yawe. Niba unafite icyo kibazo cy'amafaranga, shaka uburyo bwiza uyamusabamo, buri technique cyane, buri mu bwenge, aricyo bitaga logical mathematics, harimo logical mathematics. Uyamukureho ariko atabonye yuko umusabye bya kamere by'ingeso, ahubwo umusabye bw'ikibazo nyine ufite gikomeye ushaka gukemura, sibyo? Nkaho numusaba biri aho byo kuvuga ngo mpanjye kugura kama, njye kugura kama samburaga, azari gucishamo rihinguranye, azahita agufata nk'imbobo direct. Nubona yongeye kuguhamagara, muzamenye ko mbabeshye. Mufollowinge video zanjye, mukore na sub kuri Bandebo Empire. Ndabakunda, niyo mpamvu manaje kubagira inama kugira ngo mutazagwa mu ruzi murwita ikiziba, kugira ngo mutaziburira abakunzi banyu kubera kutamenya. Hagiye kutamenya, intamenyirira ku muziro. Ndabakunda cyane.